murabyibuka buka mu minsi ishize cyangwa se maze igihe kinini cyane ndi gutegura album yitwa Fataloji. Riderman ni umwe mu bantu banyumvise bwa mbere. Abantu benshi baba bafata ku mavuta abeshya abantu, Fataloji na yari watandu watu wari amafaranga y'abantu. Ntekereza ko Riderman ni umwe mu bantu bafite pourcentage nini ku buzima bwa fata ku mavuta muri iyi game. Bulldog w'abantu benshi baranambwira ngo turase. Byatumye noneho nanjye mvuga ngo abo bantu ngomba kubaha ubuzima bwanjye bwose buhoraho. Ntewishema nuko ndi hano. Njye ubwanjye ku giti cyanjye ndashimira Riderman Riderzo, mufata nk'umuvandimwe arabizi. Riderman niwe yanyinjije muri iyi game kubera ko yamfashe ukuboko anyinjiza muri studio yitwa Ibisumizi. Nari nsanzwe muri production za video na hantu hamwe nari nzwi, numva ko ari ikintu cyangiriye akamaro kinini cyane ubwo nabaga muri lebo yitwaga Ibisumizi nkorana n'umutipe yitwa Rashid muri Spotlight Pictures dutunganya amashusho. Riderman warakoze kumfata ukuboko tukajyana kuri set. Namenye uburyo bari codinga bakora video, namenye uburyo baciringa n'abahanzi. Njye ubwanjye natangira kwitekerezaho uburyo nanjye ubwanjye nakwibyazamo umusaruro muri runo ruganda. Ntekereza ko Riderman ni umwe mu bantu bafite pourcentage nini ku buzima bwa fata ku mavuta muri iyi game. Kubera ko mwese murabizi munagira hagira hari benshi cyane bageretseho itafari nuko Buda yabivuze, ariko Rider ndagushimiye by'umwihariko kuma ikaze mu buzima bwawe kugera mu rugo rwawe wawe mu rugo no kugera iwanyu kwa papa na mama wawe na kano kanya tukaba tukiri kumwe. Murabyibuka mu minsi ishize cyangwa se maze igihe kinini cyane ndi gutegura album yitwa Fataloji. Riderman ni umwe mu bantu banyumvise bwa mbere. Abantu benshi baba bafata ku mavuta abeshya abantu, Fataloji na yari watandu watu wari amafaranga y'abantu. Ni ugutegura ni mu procedure ndacyubaka, ibyo ni kubaka ni ibintu binini cyane. Ndashimira Riderman w'ubwe ko yemeye ko dukorana indirimbo kuri iyo album. Urumva akomeje kumba hafi kugera na none. Ntabwo twese dufite abantu bagiye badufasha dutangira, ariko ugasanga baraturekuye nyine tukabanka n'izidafite umushumba. Ariko ndamushimira ko kuva day one kugeza kano kanya njyewe nawe turacyari in touch. Ibyanjye n'ibye, ibye n'ibyanjye, Riderzo. Niyo mpamvu ndi hano, ntugomba respect. Bulldog w'abantu benshi baranambwira ngo turase. Umwe nawe narabimubwira ati iyo ndi kumwe nawe mba ni ko kwiba ubwenge, kuko ni umwe mu magambo bafite literature cyangwa se amagambo abamo ubumenyi n'ubuhanga bwinshi cyane. Iyo uri kumwe nawe wumva hari ibintu byinshi winjiza. Buda nawe kuva kera kugeza kano kanya turi kumwe, ndamwubaha, aranyubaha. Abo bantu babiri rero bitewe n'ibyo n'ubwo buryo tubanye mu buryo buri personnel, mumbabare ntabwo ndi bwibande magambo ngiye kugeraho nashakaga. Byatumye noneho nanjye mvuga ngo abo bantu ngomba kubaha ubuzima bwanjye bwose buhoraho. So nkibona rero icyumba cy'amategeko noneho nahise ngira devari cyangwa se umukoro uri direct atari ngombwa ko mpamagarwa na Riderman cyangwa se na Bulldog. No, mbonye umuzingo barabapampe mbari mideni baramfashije baranzamuye aka kanya mfite izina ndavuga abanyarwanda bakumva. Nicyo gihe cyo kugira ngo nanjye mbiture. Nta muntu nigeze mpamagara hagati yabo ngo ngo ari ukuntu umuntu abahamagara akakurya jamani boro ni sawa indirimbo ni sawa you know bla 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 vibes zo kuri fone bikarangira. Aho navuze ngiye ngomba gukora album ni kimwe mu bintu niba koko niyita umupromoto ukomeye mu gihugu ngiye kwipimiraho promotion mpagaze revo ya. Byaranshimishije cyane. Abantu benshi cyane bo ubwabo batangiye guca inbox bakambwira ati ariko Riderman na Bulldog ubundi mupfana iki bite bikora gute, ko twebwe iyo twagutigise twanashyizemo n'akantu sometime ko tutabona ibintu bigenda kuri iriya revo. Ariko nta kindi ni uko aba bagabo babiri bagomba icyubahiro, niyo mpamvu mbishyize kuri mike no kuri kamera n'isi yose bimenye. Riderman na Bulldog mbagomba icyubahiro ubuziraherezo.
narakoze guruza nk'abapampe bakuru b'abapayoneya mu njyana y'imbaho aka kanya tukaba turi hano kubera mwe. Murakoze. Thanks.